Mbifurije kugubwa neza mwese mwese mukunda ibiganiro nyura kuri Rwanda Sport Channel. Ndizera ko mumeze neza kandi ibyo mukora byose bibahira, ndetse yewe amahoro n'amahirwe biri kubasakaraho aho muri hose mu bice bitandukanye by'igihugu, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali, abari mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika, abari i Burayi, Aziya, Amerika y'Epfo n'iya Ruguru ndetse na Osiyaniya. Abantu bajya bambwira ko nta bantu ngo b'Abanyarwanda bashobora kuba badukurikira, ariko ntekereza ko nta Abanyarwanda batagiye guhahira. Ubwo rero niyo mpamvu bahaye ikaze kuri Rwanda Sport Channel kugira ngo twiganirire ku makuru y'imikino aba avugwa, aba ari menshi. Twebwe twibanda mu Rwanda, tukareba ibijya mbere, ibivugwa mu makipe yanyu mukabimenya. Ubwo rero navuga ni abakoze subscribe, mwagize amahirwe rwose, ibyo mwakoze ni iby'agaciro. Reka dukomeze tubane muri uwo mujyo, munasharinga inkuru ndetse munashyiraho n'ibitekerezo byanyu. Abatarakanda kuri ako kazogera namwe ngo mukore subscribe, namwe ndabararitse kugira ngo mubikore, bityo inkuru zigiye zibageraho zihuse. Uyu munsi rero, nk'uko bisanzwe iteka, n'ubundi ndi kumwe n'umunywanyi wanjye Mutangazaji, duhora tuganira kuri byinshi. Mutangazaji, bimeze biti? Salama diswe. Twongeye guhurira ku giti uyu munsi, ariko noneho barambwiye ko ngo ari ka Kisangani gahari. Kakisangani ko tuza kurya? Eh. Niko wakoze komande? Yego. Kakisangani kararyoha cyane. N'ururimi urarutikura. Buriya nkunda ururimi cyane. Agatima ukase. Ahubwo niho babanza kumva. Ese ko numva byose bimeze nka wa munywanyi wanjye? Byose ndabirya nyine. Shyiraho imyumbati, shyiraho mateke, shyiraho inyama y'inkoko. Byose ibyo kurya. Bateze ko byuzuye, ati tori wacana we, bati ngo ni wowe utazi gushyiraho. None. Yabwiraga umuseriveri None. ati cyane, ati tsindagira uruhande, utsindagira n'urundi, ibiryo bijyeho ari byinshi. Ubwo urashaka ururimi, ushaka umutima, ushake impyiko. Kuva kuba nageze kwa Cassius. Ushake spécial, sina spécial irahaba. Irahaba. Ah, spécial. N'akagacumbari. Spécial kwa Tashu ya vipi wore. Kagacumbari. Urayashaka nayo? Nayo bayaguhe? Byose urumva ngo iyo ugeze ahantu. Ayinkura yatikura, ndabaza ayinkura yazo. Yose. Aha, reka nicecekere. Ubwo rero urumva ko mu by'ukuri iyo tumeze tugeze kwa neza. Cassius rero, ahantu kose ubanza akambere, ubanza akarya agatima. Ukakumva. Agafyiko. Ukakumva. Akarimi ukakarima. Agashishi. Noneho nyuma ugasoza. Igiti ukagitikura. Gifite kagacumbari. Ariko burya ngo wabona ka boyiro nako. Ntabwo. Ntange guhumeka nabi, ibigiripe byandembeje ntabwo nazi. Nk'ubu ngubu bagukubise agacumbari, ka giripe kariruka. Kariruka. Festus nakubita bangu. Akubita sira. Kubita bangu, frappe fort et vite. Nicyo bisobanuye mu Gifaransa, frappe fort et vite bisobanuye kubita bangu. Aha ubu rero tugiye kuganira. Tugiye kuganira, mutangazaji, hari byinshi biri kuvugwa, amakuru menshi ari kuvugwa cyane cyane muri aka kanya. Ndagira ngo twibande ku ikipe yitwa Rayon Sport. Rayon Sport ifite ikirutahizamu yari yarakiguze, abareba bagisingiza, ari byarabaye ishusho w'abaregeye bamuguraga, ndetse inama ziraterana, abareye imihanda yose, abareba b'abadiyasipora bariyandayanda, bitwa ba Evode bikora mu mitana bibwira abatanazi, Sayidi yikora mu mitana yibwira abatanazi, abandi bariyo bo muri za diaspora za Mozambique bibwira abatanazi, baravuga bati iki cyataka noneho cy'igikongomani tutari duherutse kirazaza, cyitwa Bingi Bero. Iki cyataka warakimenye, amateka yacu warayumvise, ko bari bazi ko aricyo kigomba kubamuraho ikipe ya APR. Shalom, kabanza nihanagura amarira. Urarizwa n'iki se? N'iki kikuriza? Ubwo se amarira y'ingona, amarira y'igisambo, amarira y'umushinyaguzi, amarira y'umuntu ushaka gushinyagura, urarizwa n'iki? Amarira akurunga mu maso nayo? Ndababaye cyane. Bingi Bero. Bingi Bero yari iki kuri wowe? Yari iki? Avuze iki kuri wowe? Kuki ushaka kuvuga? Kuvuga n'izina Bingi Bero ryari izina ricuruza mu itangazamakuru, wogeza umupira. Noneho wakwita rutahizamu wabaye meilleur buteur muri Congo, wabaye uwa kabiri mu batsinze ibitego byinshi. Uwa gatatu. Uwa gatatu. Wumvaga ko ari izina rigiye gukubita ibitego. Niba twazanye Ruvumbu, nigeze amenyekana muri Congo, kereka Bogota wigeze kugezaho, kandi nawe yaje ashaje. Basi na Jerome bayatakiye baje bari abantu batazi. Ariko abareba baravuga bati Bakambere Sarita baje batazi muri Congo. Abareba baravuga bati Bingi Bero twari twaramubonye intambuko n'ubundi muri Rayon Day, mu yindi mikino ntacyo yatweretse. Umukinnyi umutesitinga atarabona ikashize ngo amenye uko yiporoteje. Sobanura rero gakeya, cyangwa se umbwire mbanze. Banza. Aho bagenda cyane mu gahinda kuko Bingi Bero, Rayon Sport, abantu, umuyobozi nka perezida Tade, umuyobozi nka Muvunyi, umuyobozi w'icyubahiro. Bajya kumusinyisha ejo, barangiza bati turekuye Bingi Belo. Amakuru rero ahari, nubwo ubwo twavuga ko bitaraba 100%, kuko burya iyo ibintu, niba Rayon Sport yaramusinyishije, hari igihe yakwisubiraho bakongera bakamugarura cyangwa bakongera bakumvikana. Ariko amakuru yatugezeho ni uko ubu ngubu Bingi Belo bishobora kurangira atabaye umukinnyi wa Rayon Sport, nyamara ari umukinnyi waririmbwe, ari umukinnyi, nk'uko wari ubivuze, wasinyishijwe n'ubuyobozi bwa Rayon Sport bwose hamwe, yaba Muvunyi, yaba Tadeyo uhagarariye board, ndetse n'uhagarariye Rayon Sport nka association. Uyu Bingi Belo rero, nk'uko mutangazagiye yarabitangije, baramuririmbye, namwe muramuririmba, twese turamuririmba. Ubu ngenda ndaboneraho, nubwo mutangazaji arize nkanamuseka, ariko nanjye ndasaba imbabazi abareyo bareyo bagenzi bajya muri hose. Ndabinginze mu mbabarire, kuko amagambo navuze uwitwa Bingi Belo yasinye ahabanye n'ibyo nakabaye ndi kuvuga cyangwa se n'ibyo ndi kuvuga ubu ngubu. Bingi Belo nanjye nari nzi ko yasinye n'amafaranga yemejwe, ndetse yewe na bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport byavuzwe ko hari igice batanze kugira ngo uyu Bingi Belo asinye. Ariko ibyo byose byaje kugaragara ko ari ikinyoma cyambaye ubusa. Bingi Belo yaraje koko arasinya hagati y'abagabo b'amagote, Muvunyi na Tadeyo, babyishimiye, ndetse n'abafana barabasingiza, akanyenyeri ubururu bwacu, abantu bararekura baritanga. Mutangazaji nawe ndibuka ko nawe yatanzeho, n'abandi bagenda batangatanga bavuga bati akanyenyeri tugakuze. Bingi Belo abantu bazi ko yasinyiye Rayon Sport, ariko burya cyari igihuha. Nta mafaranga na rimwe, habe n'iki Dar es Salaam, Bingi Belo bari bamuhaye. Icyo ni ikinyoma cya mbere. Byavuga ko Muvunyi yatanze miliyoni 15, ariko amakuru twamenye ni uko nta n'iki Dar es Salaam yahawe. Bidateye kabiri, Bingi Belo baba bamunaze mu kibuga, bamunaze mu kibuga. Sinzi niba ari ubukene, wenda bavuga ati ntabwo ntacyo mwampaye, ariko ntacyo yigeze yereka abareba, haba kuri Muhanga. Mu yindi mikino yaje kugira gutya aravunika, baravuga bati reka tumubikiye Rayon Day. Ndamwibuka Wasiri yakamejeje ati imbundi irasa tuyibitse kuri Rayon Day, ariko kuri Rayon Day nabwo iminota bamuhaye ntacyo yigeze akina. Kugeza ubwo rero abayobozi bageze baravuga bati uyu ni wa wundi twaguze miliyoni 30, 30,000 by'amadolari. Bari bamusezeranyije kumuha igice cya mbere kuri Rayon Day, ariko baza kugenda bigura intege bitewe n'umusaruro babonye udashimishije. Biza kurangira rero Bingi Belo arambiwe, ndetse n'uwari wamuzanye ibiganiro Anta, murabizi ko yari yagize ibyago agafungwa, yaje gufungurwa, aza kuganira n'abayobozi ba Rayon Sport, ababwira ko Bingi Belo adashobora kubona ibyangombwa hadatanzwe 15,000 by'amadolari bitanzwe muri DCMP. Baramubwira bati se Anta, ko wari watubwiye ko umukinnyi ari free agent, aziye ubuntu, i DCMP ijemo ite? Aravuga ati nuko bimeze. Rayon Sport ikubita ukuntu uwo mukinnyi muri Rayon Day atitwaye neza no mu yindi mikino, baravuga ati tu n'ubundi ntayo tugitanze. Bingi Belo nawe ararambirwa, amakuru aravuga ko yaba yigendeye. Mutangazaje, mbaye ngarukiye aho ngaho, icyo uvuga kuri Bingi Belo kikubabaje ni igiki? Njyewe mbabajwe nuko Bingi Belo, twese twari tuzi ko Rayon Sport yamuhaye miliyoni 30 bwa mbere ku ikubitiro. Batubwiraga ko Muvunyi yazanye 15, hakaza n'izindi 15 za Tadeyo. Abantu bose bavuga ati Rayon Sport izanye rutahizamu kabisa ukomeye, kubera ko mbere yo kumugura manager we Bigano Hanze akimurangira Rayon Sport, perezida ubwe uwitwa Muvunyi yahamagaye uwitwa Raoul Shungu, aramubaza ati uyu Bingi Belo uramuzi muri Congo? Arambwira ati se Bingi Belo umubonye? Ati Bingi Belo ndamufite, arashaka kuza muri Rayon Sport. Arambwira ati ntiwamubona. Ati uwo ni umwaka ukomeye cyane wemerewe kuba yakikwatanya n'amakipe akomeye hano, kuko ni muri ba rutahizamu yatsinda ibitego kandi muto. Bingi Belo, uwitwa Muvunyi avuga ati mukubite mubangura Bingi Belo asinye. Bingi Belo yikoresha imyitozo mike, ibitego birohaga mu izamu wasinye. Arasaba ibitego mu myitozo. Imyitozo. No mu dukino twa gicuti duto duto. Natwo, kuko akantu ntiyako yatsinzemo akitwa Miroplast. Byaranze, ariko Bingi Belo byahise bakubita bangura baramusinyisha. Abaperezida babiri batari bamaze iminsi bumvikana, bari barashwaniye kuri transfer. Ubwo ni nkaho wavuga ko Bingi Belo yari yabaye umuhuza w'abaperezida. W'abaperezida. Bingi Belo yicara nk'umwana uje muri ki, muri Rayon Sport. Bingi Belo akigera muri Rayon Sport yaje kugira ibyago, agira ikibazo cy'imvune. Abibonye yanga no guhatiriza, baravuga ati tube tumuretse abanza ategeze Rayon Day, kuko nibwo tuzamubona. Dingi Melo yikoze iwabo, ajya kwivuza neza, ariko muri uko kuko Dingi Melo nta giceri yari afite, yari mu gutegereza ko Rayon Sport igomba gutanga amafaranga, ikumvikana na Vita na Daring Club Motema Pembe. Muri Congo we ndetse ni ukuvuga ngo barabeshye, muri Congo nta mukinnyi ugenda ari free agent. Uba ufite ahantu waturutse. Waturutse muri Congo, bakuvuga n'ikipe origine yareze uwo mukinnyi. Origine ni Daring Club Motema Pembe, nubwo baje kuguzamo nyuma, bafiteyo contrat y'umwaka wenda, sibyo? Ariko hari amafaranga kugira ngo bagutize umukinnyi utanga muri Congo. Ubwo niba baratsebye 15 millions Sport muri 30 millions bari bamwemereye, 15 millions Sport agomba kuyohereza hehe? Muri Vita. Muri DCMP. DCMP. DCMP yamara kuyafata, ikabaha release letter, ikamuha ITC. Ubwo rero Sport rero yaje kumufatirana muri cya gihe cy'imvune, nawe kubera ko yakunze u Rwanda, ashaka gusohoka iwabo ngo ajye ahandi yigaragaze, bavuga ati Big Mbere ni umukinnyi wasohotse. We yategereje ko Rayon Sport ibyo bumvikanye kuri Rayon Day izahita ibikemura. Rayon Day aza mu kibuga atarakira neza, adafite na morale, kuko manager we wagomba kumumotiva, amuganiriza, amugira ati ibintu biracamo neza, ejo ni ukubita ibitego, biragenda gutya, ntiyari ahari. Yari ari mu madida. Yari ari mu madidani. Big Melo ahura n'ibibazo nk'ibyo, aravunitse, manager we arafunzwe, urumva? Umuvugira nka manager ntawe uhari, ukominika n'ikipe nabo abayobozi batangiye kuvuga ngo ah, bumva radiyo bavuga ati ah, Big Melo ni igitego cy'umutwe, Big Melo ngo igitego cy'amaguru wapi, batangiye kumukiritika. Bamuneze mu gihugu. Ni gute umukinnyi wamutega match yawe nawe utaziranye? Cyane umutoza ko utamwemera. N'abandi bakinnyi ba Rayon Sport Ntawe barimo, wigeze gukumva. Na n'ubu ntawe umuntu Ntawe. urafatisha muri bo ngo basobanure bati uyu nguyu niwe nyenyeri tuzagenderaho, bitewe n'uburyo bw'imikinire umutoza bakinisha na system bakina. Ntabwo bisobanutse ngo uyu mukinnyi arakomeye cyangwa se uyu yaroroshye. Ibyo rero byahemukiye Bingi Bero. Rayon Sport nk'aho yafashe mu 30 yabonaga ko umwataka igiye kugura ngo yohereze 15 muri Congo, ahubwo yatangiye kwisubira, urumva? Aha ngaha se si igisebo, si Bo barashaka igisebo. Haba gusebya Rayon Sport, ubwo ndavuga kwa Muvunyi na Tadeyo bicaye, cyangwa se uwo Bingi Bero yabicaye hagati nk'abayobozi b'ikipe, bikaza kugaragara ko nta n'iki Dar es Salaam bamuhaye, nubwo wenda yaba nta musaruro yagaragaje, ariko nk'umukinnyi bazanye bavuga ko arimo bagiye kumugura kandi batanze n'amafaranga, bikaba bigaragaye ko ntayo batanze. Aha ngaha turaza kuvuga ko Tadeyo na Muvunyi baba batabaye Rayon Sport cyangwa Ku bwabo. ibakojeje isoni. Ubwabo. Bimeze bite? Ubwabo bashaka kwitabara ko nta gihombo bajyanye ikipe mu gihombo, ko nta mafaranga batanze. Batanze umukinnyi atashoboye, sibyo? Mm. Ariko igisebo cya mbere cyo mwese muva muri ofisi mukambara amakote, mukajya kubwira abafana ko mwaguze rutahizamu Big Bero, mwakoze scouting ikomeye. Icyo gisebo barashaka kudefandisha, bagataha mwabonye ko atakigendaga, niyo mpamvu tugiye gushaka kuri rutahizamu. Umwanya wo kubona rutahizamu ntawe. N'uwo bashobora kuzana asanga ari inyuma ya Big Bero. Urakwemera rero ugasebera kuri Big Bero wahaye icyizere, wowe ati profile ye nabonye, sibyo? Ukareba neza, abantu bakavuga bati jyewe namubonye muri DCMP atsinda ibitego ibi n'ibi, ntimundebe. Ariko reka kujya kwishinga bariya ngo Rasumani. Asumani ni Umurundi nawe waje muri Rayon Sport. Urajya kureba Rasumani udafite profile n'imwe ubona, we si ugutoragura. Urajya kuri Mugunga umaze imyaka 2 udaheruka gukina, si ugutoragura. Ko numva bikomeye bya Rayon Sport. Rero niyo mpamvu nabwiye ngo mbabazwe n'ukuntu Big Bero bamuteshereje umwanya. Noneho ntibicare ko ikipe yabo iracyari mu kavuyo, Big Bero akaba ashobora kuba ahuye n'ibibazo nk'ibya Ifunga Ifaso wahise bavuga ngo twitwaje ibyangombwa bye, ngo ntabwo byabonetse, urabyibuka? Ndabyibuka. Baramwirukana, ahita ajya muri El Merreikh. El Hilal. El Hilal. Ejo bakavuga ngo wa wari gusigaye wasigaye ikibazo. Ariko se ubundi bashobora kwegera manager wari wazanye Bing Bero akabazanira undi? Kandi uwo yazanye Dongo baramwirukanye. Ah, ubwo nawe byapfuye uyu mwaka. Umva, manager nawe agiye guhomberamo izina rye. Muri Rayon byapfuye uyu mwaka. Kandi manager yavuga ati Big Bero azashyira fili, bahite banyemera. Mureke ahubakire ikipe, ubu nawe ibya manager byapfuye. Uyu manager nawe agiye birahomba. Hanyuma ariko Ariko nawe umwanya barawutesheje kuba yarazanye Big Bero bakemerana ko bazamukinisha. Ubu nawe yavuga ati ibikaratasi arimo arandika contrat, bari barayisinya, icyaburaga ni uko amafaranga twohereza afite akarere 30 batwemereye yazanye, twebwe twese Daring Club Motema. Ariko nawe bivuga ko yabeshye mbere ajya kuzana Bing Bero, Ntabwo akavuga ko nta masezerano muri Kongo afite kandi amategeko ayafite. yawo, iyo ugiye kuzana umukinnyi wawo ugomba kuba uzi amategeko yawo, kandi Rayon Sport yayobewe iguza abakongomani benshi. Bakabaye baranabajije correspondance muri DCMP, ubundi bimeze bite ko? Tubonye Mbere hano yuko umuntu dusinyisha atuzanira umukinnyi, Big Bero. ko nta release leta atwereka. Bimeze biti bite? Wani. Ah, iryo naryo ni ikosa rya administration. Administration. Aho ukiri umukinnyi ugendeye ku magambo ya manager, ugomba kubaza mu ikipe. Manager yazana umukinnyi. Abe nishobora gutransfera amafaranga umukinnyi udafite release leta, cyangwa umukinnyi utagiye kuganira n'ikipe ngo ugure contrat. Iryo ni ikosa Ni rikomeye. ikosa rikomeye. Ariko bo bakubwira ngo twagize amahirwe, ahubwo tugira Imana ntiyarayizanye release leta, bwari kuba duhombye. Uko bakubwira, nanjye ngababazwa na Big Bero, umwanya bamutesheje. Bati ariko twaranacuranwaga, yashoboraga kuba mwiza. Abandi bamwe bari bati Big Bero bamwimye umwanya, ntabwo yabonye umupaseri, bakene n'abapaseri beza. Ariko ngewe nkavuga ni mu rwego rwo kwerekana ko Muvunyi na Tadeyo batakabaye bicara hagati, umuntu abicara hagati ngo bamusinyishe, birangire twumvise nta kintu bamuhaye, nta n'iki Dar es Salaam bamuhaye. Nubwo bavuga ko bacunguye Rayon Sport, ariko nabo ku bwabo ikinyoma cyakwirakwijwe cy'uko bamuhaye amafaranga miliyoni 15, aba Rayon ntekereza ko ubu nabo bavuze batari ko aba bayobozi bacu nabo umenya bagira ikinyoma kinini, cyangwa se ni ibintu by'abanyamakuru bivugiraga byo. Wisesengura ute? Abanyamakuru babivuga ibyo bababwiye. Bababwiye. Nabo kandi na manager avuga ko byaciyemo. Urumva yanga ko Rayon Sport yumvaga atazamubeshya ngo Rayon Day irangire batangire bisubire. Ibi rero biranjyana noneho ku mikorere n'imikoranire ya Tadeyo na Muvunyi, yakomeje kuvugwamo urunturuntu, ariko bwacya bakacenga bagacengana, bitewe n'uko Muvunyi ayobora board, Tadeyo akayobora komite ya Rayon Sport nka association. Umunsi umwe ukumva bari gukorana, undi ukumva bacagaguranye. Ubundi aba bagabo, ikintu kijyanye n'imikorere n'imikoranire muri Rayon Sport kugeza ubu ngubu gihagaze, dore ko batumije n'inteko rusange kuri iyi 7, operasiyo ya Muvunyi na Tadeyo imeze iti? Operasiyo Muvunyi na Tadeyo ubwabo, Muvunyi ni umuntu utayoberwa uko ateye. Muvunyi yafashe cyangwa utamenya uko ateye. Afite amacenga, nawe ugashobora kuba nawe ashobora kuzikubita nka lob, ugasanga kuba kuri gukubita lob, ugasanga nawe ukandagiye hejuru ya ballon igahita igukubita umutwe hasi, cyangwa se ikaguhira nyine ugakomeza. Muvunyi ni umwe mu bafashe Tadeyo kujyaho. Ariko mutangaza, ibi bintu urabifite neza, Baratomora. Birahari neza, operasiyo urayifite neza. Bishyira ishusho. Muvunyi na Tadeyo bari bazi kuvuga ngo ahubwo abapampe babo nibo batangiye kuryana, ko Muvunyi aracanga, ari nibo bari bamushyigikiye, batazi ko yamaze guhindura indege ye, ikirere cye acyekeza kwa Tadeyo. Ubu ikarita ari kuyikina, umukinnyi ikarita ari kuyikina kwa Tadeyo. Kwa Tadeyo. Yavuye muri board. Yavuye muri board. Byavuye Yavuye mu bavanga b'inshuti ze, baba abanyamakuru babo bake bamusingiza, bavuga ati senya Tadeyo gende. Yabahunze. Iyi operasiyo rero yaturutse, byaturutse hehe, byatangiye gute, ko Muvunyi yatangiye afite uruhande rwe na Tadeyo afite uruhande rwe, ubwiyunge Muvunyi yari kumwe na Tadeyo, ariko mu gihe cy'uburyarya baryarya. Muvunyi baje gutandukana na Tadeyo biturutse kuri kanseri n'uwitwa Sake n'abandi bantu bari bazanywe n'abakomisiyoneri bamwe, urumva, b'ibisambo twajya tuvuga. Urumva barangije, Tadeyo mu gihe yicaye aho, nabo numvise babwekera umuvugizi Ngabo yahanyuze yigendera, bamubaza tanseri mu buntu, avuga caractère za tanseri, urumva, avuga ko ari umukinnyi umwe nk'uko wagura Muhagiri, ni umukinnyi ukina uhagaze, afite umupira ni mwiza, ariko iyo adafite umupira ntabwo ari umukinnyi. Bakora critique, baza rero Tadeyo bamubwiye contrat, aravuga ati reka tubitekereze, contrat ngiye kuyikora n'ibiki byose. Aca inyuma Tadeyo arabakwepa, tanseri ntiyasinya amafaranga agomba kuba barahimani yamuzanye, urumva. Ubwo icyo gihe byahise birakaza Muvunyi. Byahise birakaza Muvunyi, avuga ko Tadeyo amusuzuguje. Bateguraga inama y'iki y'abafana yagomba kubera mu Nzovu, ako kanya bahise bamurika uwo mushimira yarazanye witwa Musore Prince. Ubwo biba bibaye nk'itsinda rindi Ndetse ry'abakinnyi. Muvunyi nigeze yitabira n'iyo nama y'abafana. Tadeyo yijyanye wenyine, ajya gusobanura uko ikipe yubakwa, ngira ngo na Prosper numva yarahaje. Yari ahari. Urumva, avuga uko ikipe bayiteganya n'umubare n'ibiki byose, birarangira. Urabyibuka nibwo yasobanuraga cya gihe cy'abakinnyi bagiye muri APR, ibyo bakoreye ikipe. Ubwo icyo gihe Muvunyi yagiye ku ruhande rwe na Tadeyo asigaye ku ruhande rwe, ikipe isa naho isigaye mu maboko ya Tadeyo, niwe ugiye kugura akagura abakinnyi. Hasigara rero Tadeyo aza gushwana none nande? Na Prosper. Prosper nawe ahita ajya kwijomba kuri Muvunyi. Bisigara bose bavuga ati Tadeyo ntashobotse, Tadeyo ibyo tumugiramo inama ntibishoboka, harimo kubyumva, urumva. Yarangiza. Ibyo byagiye bitangira kuba hagati yabo amakimbirane. Ubwo baza Batangira agatsiko kuvuga ngo Tadeyo tumweguze, uri kajya biyunga. Bagiye bagiye mu nama yo kumwega, bakaza kwerekana utuntu ari Ubwo kunywa Tadeyo inzoga. Ni nkaho muri association yari asigayemo ari wenyine, kuko Ashaka urwego yari yagiye, akigera we yari yagiye. Ushimire n'abandi bakeya, asigara ari urukita ikipe. Ariko ibintu birananyobera. Ubwo ni ukuvuga ngo yahise yiyegereza abatafite umurimo muri Rayon Sport, abo batoranywe arabirukana. Arabirukana. Asigara Patrick wari usigaye by'impande zombi, ujya guha amakuru bamufite. Iyo campaign rero yageze aho baka assemblée générale, barayitumiza mu yarandika. Tadeyo avuga ko igihe barimo ari icyo gutegura Rayon Day. Siko hari n'abantu bavuze ati Yanga ntizaza n'ibiki byose. Ba Tadeyo bajya Tanzania, barabinegosiya, babihisha ubwabo, bitegura neza mpaka babonye umunsi. Basabye leta, bavuga ati twebwe dufite Yanga Day yatwemereye ku itariki 15, mwatubare Super Coupe ikavaho n'iyo shampiyona ikigirwa inyuma. Urabizi, inzego z'igihugu bati ntabwo twareka ubukerarugendo bw'umupira bimura match. Noneho muri ka kaduruvayi ka Muvunyi n'abakora umushinga na siporo bashaka kuwulaunchinga mu gihe cyo gutegura Rayon Day. Kandi ubwo Muvunyi yahuye na Tadeyo muri campaign yitwa iya Kanyenyeri ko kugura umukinnyi, nyuma yuko bamaze gufata Big Bell no bahuje Ubwo ni biturutse ukuvuga kuri ngo manager. Ni ukuvuga ngo twihuse, Umuvunyi aracyari ku ruhande rwe, Tadeyo aracyari ku ruhande rwe, baracyaje ikarita uburyo ki buri wese yatsinda undi igitego cy'umutwe. Cy'umutwe. Muvunyi aracyashaka ko Tadeyo akwiriye kuvaho, bifashijwemo n'aba bakorana. Tadeyo nawe aracyashaka ko yagumaho, buri wese afite uruhande rw'uburyo ari gucunga ikarita ye. Byageze aho Tadeyo yari yakiyandikiye RGB, ayibaza aba bantu ko bashaka gutya na gutya, ninde muyobozi exact w'umuryango wa Rayon Sport wagiye atowe n'abafana. Aza kumusubiza ibaruwa itomboye, baravuga ati biragaragara ko urwego rwa board mu mategeko yanyu n'urwego rwanyu ziragongana, zifite inshingano zisa. Sibyo? Mwakabaye mwishaka mu rwego rumwe, urumva? Yego. Hakagira urwego rw'ubutegetsi bwa Rayon n'ubukora nyine bwa buri munsi, bw'akazi ka buri munsi bwa secrétariat. Ibyo babyandikira Tadeyo. Tadeyo. Ariko Muvunyi we arabimenya. Nawe bamwohereza kopi. Muvunyi nyuma yumvishe ko board ko bavuze ati niyo akaba ari muri inshingano, mweze mukaba secrétariat, mukaba abakozi basanzwe, mukaba mwagira izo nzego nizo nama twabagira. Izo nama maze rero kuzibagira, Tadeyo yakomeje kuba ku nzego ze zo hejuru zari zahuje Muvunyi na Tadeyo. Ubwo rero Day Rero Day rero iza gutema, gutangira gukemangwa cyangwa kuyisesa, batangira kwandika. Birabananira. Bahise batumizwa na minisiteri n'izindi nzego. Minisiteri bagasomye, bavuga ati mwatwandikiye mutubwira ko mufite Rayon Day, duhindura izindi porogaramu zose, none murashaka kuyivangira. None murimo murayivangira kandi baha Muvunyi gasopo. Muvunyi arebye n'uburyo Tadeyo bamwitwaramo, n'ubwo bamubwira ati nibwo twaganira n'iki byose tubona mubitezamo akajagari kandi tuje kubafatira inzego. Muvunyi atinya. Ayitinyamo. Muvunyi yagiye asubira muri ba bantu be, abarebye n'ibitekerezo n'ibiki, asanga ntabwo abantu bari kurwanya nde? Tadeyo. Tadeyo. Aho ndavuga Ariko inzego za minisiteri. Muri board irimo abayobozi b'amaperezida b'amakipe, nabo batangiye kugenda bacengezamo itangazamatwara ryo kurwanya Tadeyo. Ariko ubwo Sadati yageze muri ya board, amaze kwemera umushinga, arimo baramusobanurira. Sadati amaze kumva ikibazo bagize cya finance, cya transport, abantu barimo kwandika umushinga ba Murenzi nande na Rwagacondo. Sadati akabaha icyo bita support. Muvunyi se nta Muvunyi se kuki atari Yatanze finance, yatanze ofisi, urumva? Bakamugezaho ikibana n'ibyo bakosoma aho ngaho kuri ofisi. Ariko nk'umuntu mu rugo nasize iki n'ibiki byose, Utuntu umwanya nk'utu. wanjye. Sadati niwe watangiye gusupportinga, kuko Sadati bahura n'inzego. Sadati niwe wari ushinzwe imishinga. Abantu bari barabwiye mu matora yanyu muzashinge Sadati, uzaba ushinga imishinga yateza Rayon Sport imbere. None se twihuta kubona ibintu bishyushye Ubwo wa rero Tadeyo noneho yaje gucinga ikarita ze, Rayon Day irangiye, yumvishe n'amagambo baramukubita, ahita ashaka Tadeyo, baraganira. Yumva ko na Sadati yageze mu mushinga. Kandi Sadati na Muvunyi urabizi ni abantu badashobora guhuza mu kintu. Arangije ashaka Tadeyo, amwereka uburyo campaign imurwanya imeze n'ibiki byose, barabyumvikana. Bamaze kubyumvikana, amwereka ingorane z'umushinga, nibaramuka bari abagabo bo muri board ba Murenzi bawugumyemo na ba Dr Claude bazawurya, ukazabazwa Sadati witwa Tadeyo, Ukazabazwa Muvunyi na Tadeyo. Tadeyo. Tadeyo b'abayobozi batowe bahawe ibyo bintu. Amubwira ko bagomba gufatanya, bakabanza bagashyira ibirungo ku mushinga, ndetse no kuba basenya uko inzego zabo bababwiye kugira ngo bashyireho. Ubwo baba bakoze coalition se? Coalition. Bahita bemeranya. Ko Muvunyi agomba gutumiza assemblée générale kugira ngo abantu batabona ko ari Tadeyo watumiye, ari Muvunyi wa wundi bazi ko bagiye gukora ya komisiyo, Ari uwabo. wo uzavana he, ari uwabo. Muvunyi arabarangije, arangije ahita avuga ati: "Ariko noneho urwego rwa lobbying, kuko abafana bamaze kunyishyiramo, bagiye guteza Abayobozi, ama fan club, reka tubanze tubatumire." Tumire. Bajya guhura nabo, banabaraza muri hoteli. Bamwe bavuye mu ntara, urubyiruko, amafaranga Muvunyi aremerera akuramo kofi, baraza mu ntara, bakubita lobbying, baragenda biga kuri ibyo ngibyo, ibintu byinshi babigereka kuri bamwe na bamwe bari muri komite ya association cyangwa se n'abandi. Yaba ari Prosper, yaba ari Patrick, yaba ari na Bote. Ubwo se bikaba bishyira iki ku iyo nama yabaye, kandi tukaba tuzi ko hari indi noneho karundura? Karundura rero, tariki assemblée 7 générale. Ejo bundi ku cyumweru gitaha. Assemblée générale iza zira kureba imitungo, ize kwiga ku byo guhindura statut no gutora. Urumva nabwo bamwe noneho barangiza, bamwe babigize ku ruhande, bemeze statut yuko bariya ba Muvunyi bagiye muri ngisho nama bayoboye Rayon Sport. Akanama ngishwanama. Inama ye, ubundi bahindura ibintu byose, Tadeyo we ajye ku ruhembe. Muvunyi amaze kubwira n'abafana ko adafite ingufu zo kuba yayobora Rayon Sport. Ubwo abandi bazi uvuga batazaba barimo ni abahe bazirukanwa, bazakina? Ubwo ni ba Prosper na ba Patrick na ba Gacinya bari mu kunugwanugwa. Tadeyo se ashaka na abandi ba bakora. Rwagaconora, ba Murenzi. Tadeyo se ashaka abandi bakora. Batora abandi bakorana. Ubwo ni uko nguko. Niyo macenga y'abareyo. Ubwo barimo. Bizarangira debande. Bande tumenye uwo ari we ufashe ubutegetsi. Ubwo rero njye numva nagushimira kuko byinshi urabitotoye. Igisigaye ni uko twategereza inteko rusange, tukareba ubu bwiyunge bwa Muvunyi na Tadeyo niba buzazanira amahoro Rayon Sport cyangwa se buzayizanira amadidani biciye muri iriya nteko rusange izaba. Mutangazaji, hari ikindi ushaka kunagaho? Nta kindi, ibya Rayon Sport ni ibyo ngibyo. Nakubwiye ngo nataye amakuru yanjye, menya nakubwira naho bicaye n'ibiki byose, ariko si ngombwa. Reka banze bakubitane. Ariko abapampe, mumenye ko mwebwe Muvunyi amaze kubipakurura, Tadeyo nafata ubutegetsi, ntuzongera kugira ijambo. Ubu ngubu byarangiye. Byarangiye. Ingoma y'abapampe Y'abapampe yarabacitse muri Rayon Sport. Ewa, Abatadeyo se Abatadeyo bazasingizwa, ariko harimo bari mu gutunga intoki, bavuga ati: "Uyu nguyu nawe tumushaka, nawe yari mu bagiye basopanya hagati ya Tadeyo na Muvunyi." Ubu rero ni ubuhanuzi, niba ariko nabyita, ni ubuhanuzi bwamagayane. Reka turebe izava mu nteko rusange izaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9, ni ku cyumweru gitaha. Murakoze cyane rero, mukomeze mubane nanjye, ibitekerezo mubitunageho kuri Leonidas Sport Channel. Hanyuma andi makuru yo naho ubutaha mu bihe biri imbere. Bye bye, ciao ciao. Ubwo bantu muze mwirire ibiti kwa Cassius, indimi, imitima, byose birahari. Bye bye.